Igicucu gusa. Umva wigenda, mbabarira none. Nakubwiye ngo uzabanze. Chérie wigenda. Ntabwo nakubwiye icyo uzabanza gukora, uzabanza ujye kwa muganga kwisiramuza. Kugende wambaye. Ndambarira mu muhanda, uzabanza ukemura ikibazo dufitanye. Byaba bibabaje umugabo ungana nawe ufite imyaka n'ufite ungana n'uko ungana akaba agejeje igihe atarisangwa, byaba bitagaye. Mwese uko mwicaye mwaje kwisiramuza? Reka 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 muga. Shwe ibyo mu bisubizo aho mubikuye. Ye bansiramuye kera nyivuka. Nakisiramuza ngana gutya. Iki cyicaye hano gikoresha. Kuki wajya ugabanya ubusazi nk'ubwo ngubwo? Ni gute umuntu ungana nawe ufite ubwenge nk'ubwo ufite, ufite indeshyo nk'iyo ufite, ufite ubwanwa bureshya gutya n'inkweto zimeze gutya, gira iki gihe utarisiramu urifata rero ukagenda mu muhanda ngo urungure umuntu w'umugabo, mugabo se wa hehe? Aji, ariko ji waruzi n'ikindi, reka tujye tuniganira. Mana ariko ntiwongere kunzonga nawe. Ubundi reka nkubaze, ubu uratinyuka ukajya imbere y'umugore wawe? Ubundi ufite umugore? Shaho. Ufite chérie se? Umufite. Ya ji yaje none ubu uratinyuka mujya imbere n'ifirimbi, ubu byumvikana ko ufite n'ifirimbi. Shaho, ukareka kunzonga mwana. Sinakurangira ahantu bavura umutwe ko. Mwana wowe ni igicucu mwana. Igicucu? Njye ubundi mama akimara kumbyara nta n'iminota ibiri irashira agapipi bahise bagasiramura, urumva? Urinde ungana ubu wakifatira ukajya imbere y'umugore cyangwa imbere y'umukunzi ngo urumva baranyimye. Isetseka yarakwimye. Agomba no kuba se yaguha guhereza iki mana? Barakwima nyine kuri ikigo nyine se umuntu nkawe mani. Reka nkwereke. Ahubwo nutabigira vuba uzabitange. Sure. Ariko mwana nanjye ngiye kubyitaho. Ngiye bwa buryo namaze no kubutekerezaho kugira ngo wumve ko ndi na seri. Umukasi vuba vuba tetsubirayo. Umukasi nyine kare kose se wowe wigira ikibazo. Waba uri fake mwana. Inama niyo je. Ugomba kwishyira mu tukabikubwira ko ngiye ngira na gahunda ndavana birangiye. Ahubwo nashira aramamagaye mani mwana mwana. Ari bro kandi urakoze sana. Saka kabisa ugomba kuba tayari kamera natwe. Oui chérie. Chérie utuvugana ndi ku bitaro ndi kwa muganga nagiye kwisiramuza. Chérie nabyemera rwose navuye kwizima ubu tuvugana uriho nasohoka ninjye urahita winjiramo bahite babirangiza. Ni ukuri kw'Imana ndakubwira niba na ngombwa ndakwereka ariko reka ibintu byose byabaye tayari. Mbabara icyo gisoro utacyemera niba siramuye se umva kankubwira. Nkupira ndumva muganga ari guhamagara ngende mite ninjira. Ndahita ninjira ubwo nkupira muganga arampamagaye chérie, nkupira muganga arampamagaye. Sawa. Muganga ntarahamagara se? Cyawa hapi ntago arahamagara mwana. Hapi kabisa. Siko yatinze guhamagarara. Ariko rero mwana, kereka nkubwire ako ntunseke. Ntabwo naguseka. Ko bebe ngiye bose nawe bahitaga banga. Baramenye bose. None se Jisi nakubwiye kare niba banaguhonda ahubwo gukubita inkonje. Ahora ni iki? Utariisiramuje nta kintu kimwe uvuze. Bakubura umusore. Oya mana ariko nawe rero ntabwo wahita uvuga ngo ariko tonto. Shaka kwisabira aga service. Akazi. Uzi ko wansanze hano se? Njyewe nagusanze. Nshaka kwisabira agaserivisi. Nyine urabona? Nyine. Ikize. Aho ndukurikiyeho niyinjire. Tonto, urabona nyine. Mva bro, reka ninjire. Ntuze bigenze bite G? Mva bro, reka nkubwire. Iki surambye? So nsanze hano. Nanjye naje kwisaba nuko natinye kwinjira. Reka mbanzemo nimva nawe urahita ujyamo. Nuko nagize isoni zo kwinjira. Ntabwo ariho bavurira umutwe n'ibicurane Imana. Genda ujye kwivuriza hariya ruguru wakintu. Wa gicucu nkubwire ntabwo niko kwinginga. Urumva neza. Ndi igikimana. Wari uzi ko umunsi ushaka umugore gake yahakana ngo nuko nasiramu. Imana iryo uzi ibyana byose byankatiye wakintu. Niyo Imana ndekura Imana ndekura. Reka ninjire ndamukoza amapanci. Ndekura Imana. Ndebita amapanci akiza wa mukecuru. Urumva iki turambaza ikimana mba bro ndekura wa mukiga. Baseka tumvikane. Wese avuga ngo sabe twitonde. Hasi nkabanzamo. Numvikana iki nawe. Reka njyeho. Yambwiye ko mama wawe yagusiramu ukiri muto Imana urambaza ikimana. Ndekura wa mukiga. Urumva ukomeje kungora. Wagiye gukora ingoma. Imana Imana Urandika cyangwa usiga wapfuye. Cyarakurika. Gusiga wapfuye nyamara. Gusiga Mana nijya bari gusiramura imbere Mana. Nijya bari gusiramura imbere. Gusiga wapfuye Mana. Bande kurubana. Bande kurubana. Barasiramura. Uremera ko basiramura. Bande kurubana. Kirago kwicaga. Bite basore ko mbona muri kurwana byabananiye gukemura ikibazo cyanyu bo bari busiramure. Iki? Nimukemure ikibazo cyanyu n'undi mwese mufite amafirimbi. Uzana abana hano. Cyane nk'iki kitwaga ngo dufite amafirimbi. Wa amafirimbi wawe. Tukaba cyane ugenda. Mbega ibigabo by'ibicucu. Reka nkwereke. Twumvikane basi. Wow, shimmy. Biragarutse. Cyane. Umutima ngufashe. Kuje bwije. Shiri sibyo byiza? Sibyo byiza. Sibyo byiza se? Umunsi wose nari ngutegereje ariko uri ahantu amasaha ageze. Nibyo byiza. Gusa ndabyishimiye. Cyane nanjye ndishimye cyane. Urishimye? Uzi reka nkubwire. Burya nasanze warankundaga. Kwisiramuza nasanze ari ikintu cya mbere cyiza kibaho mu buzima. Siko muganga yatubwiye ngo kwisiramuza birinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina harimo mburugu ndetse n'izindi. Izo nta kantu keza gashimishijemo. Nese wowe uri kumva narakugiraga inama yo kwandura virusi itera sida ku kigero cya 60%. Wow, byiza cyane ko warabikurikije. Noneho ubu ndi mu gihe byemeze neza. Yes, ariko urabanza unyereke ndebe ko ibyo uvuga ari ukuri. Kankwereke. No. Umunsi kibuga n'icyanjye ijoro n'iryanjye. Nta kibazo rwose. Nta kibazo banza unyereke wewe. Shaka undeba. Ese ubu hari ikintu utazi? No, hari icyo ntazi nyine nshaka kureba. Show me. Wayibonye?